Mbese mbazende Rwanda, amateka ambwira ko wari mwiza, utuwe utuje utunganye utohatoye utemba ituze, uzira umwaga mu bagutuye. Ugeze ku mwaduko w'abazungu usa n'urambitse ubushishozi, ugira ngo barutuka abo ngabo hari icyiza bakuzaniye, naho bazanywe no kugusenya. Urwa Gasabo barikubira, amatiku yabo arazamuka, bimika urwango mu Banyarwanda, bafata amoko barayakwiza, ku rwa Gihanga rumarane. Ubumwe bw'u Rwanda ubwo birazamba, habaho kwitana ba mwana, bamwe batangira kwishishanya ndetse batetereza igihango, ahubwo bimika umwiryane. Imyaka igenda irera iryo shyanga, n'abatware bariha icyanzu, muri rubanda biba inyigisho, bashimangira ivangura, igumuka ribona umwango. Ubugome bwuzurirana abantu, nuko basandaguza umubano, bitaza amacuti yabo, imiryango ubwayo iramarana, ngo barishakana mu nzigo. Ubumwe Rwanda ubwo birazamba, uwari umuturanyi ubwo arabihorwa, imbaga y'abantu iribasirwa, bazira uko Imana yabaremye, amagara yabo ararigiswa. Ironda bwoko riba indirimbo, aho Umututsi ari niyicwe, igihugu cyuzura imirambo, amaraso atemba ibibaya byose, abandi inzuzi zirabatwara. Dore n'ugumba, dore gucuzwa, dore gutereranwa mu mage, dore ngo impinja ngo zirahondwa, dore ngo ibintu biradogera, Rwanda harabaye ntihakabe. Dore ngo abantu baratemwa, amahiri yirirwa zerera, amabariyeri ari ibyatsi, ngo baratange katabacika, icumu ryabo rikaburara. Dore ngo ihiga umuziranenge ngo hatazagira kabura, dore kumva izina Umututsi, iyo ngoma ngo yumvaga ari umubica, intera ari ukumaraho ibyitso. Mbese mbazende Rwanda, ko nambagira amatongo gatongana n'ibigunda, imitura intonomera, mbese mbazende Rwanda. Uwo nabajije none sinigeze mumenyera irengero, nta n'irenga yansigiye, dore ko yatunguwe n'amatage yanamutwaye ubuzima bwe. Mbese mbazende Rwanda, uko umunsi wikonda niko mpindukira nkareba, mpora nibaza ibyabaye, mbese twacumuye iki Rwanda? Ndacuragana nzira iminsi, ndetse nasanze narahise, sinzi n'imvana y'ibyo byose, ibyo ari byo byose ni wowe ndeba, mbese mbazende Rwanda. Reka ngucurure intimba Rwanda, gusa ntunyumvire ubusa, ikeneye kukubaza byinshi, nuko nshenguwe n'agahinda, cyegeshwe nuko ntabona abanjye. Ndarongota niyo ntazi, nshaka byibura n'umurambo, umutima wanjye urabungera, umuniho ntumpa n'akaruhuko, amarira yanjye azwi n'uburyamo. Mbese mbazende Rwanda, umusonga wanyimye n'agatotsi, ndatumbira imisozi yose, nkadurumbana n'ibigunda, na n'uyu munsi ngishaka abanjye, ibyo bishanga bihishe byinshi, ab'inyamaswa zitabonye, bashengukiye iyo ngiyo, mu manga zitandukanye, babaye ifumbire ry'ibisambu. Mbese mbazende Rwanda, ko mbona imfubyi ziyagara, nkabona abapfakazi bari nabi, ndetse n'incike zimeze nabi, mbese mbazende Rwanda. Umugongo umpetse ubuzima bwose, ntumbaze impamvu nkurondoza, si uko wenda ngo usuzuguye, uzi ko rwose ntanabirota, ahubwo ndibuka ibyabaye. Kwibuka si uguhora, si no kugarura ibyabaye, si ugusubiza igihugu akaga, ni ugushakira hamwe twese icyaba cyiza ibihe birambye. Kwibuka nyako ni uguhora wigaya iteka mu bibi byose, ugatera intambwe ugana heza, ugateza imbere ubumwe bwunga, aribwo soko y'amahoro. Mbese mbazende Rwanda, ngaruye ijambo ncuritse inganzo, ncumye umutaga nkiza ubutaha, si ukwiharira uruhimbi, nje mbasanga imigobe yose, kwibuka nyako n'iby'ibihe byose. Ndi umusizi si ndi umusinzi, ndetse sinkorera guhaga, guhanga si ndi mugisha wundi, indonyi ni ugusiga umutahe no gusimbuka izina ry'ubugwari. Mwari mwumva Nsengimana, umwana wanyu Rwa Gasabo, wibuka iteka inzirakarengane, mfata mu mugongo wacitse ku icumu, ducuma iminsi mu mujyi umwe. Imihigo yanjye Alegisi ni ukugarura umuco wacu, nimira amacakubiri, twisanasana uko bikwiye, duture u Rwanda ruzira umwaga.